uru rwango ruri hagati y'umugore n'inzoka ni rwo rwatumye bigera muri 77 umugore nta burenganzira agira. None rwa rwango ni rwo rugarutse guhesha umugore uburenganzira. Byasobanuraga la discordance sagesse cyangwa se gutandukanya gushwanyaguza imiryango binyuze mu buryo bw'ubwenge. Haza nyine wa mwuka nakubwiye nanga cyane wo kwigereranya. Haza ikintu cy'uko buri gihe kugira ngo umugore avuge uburenganzira bwe agomba kwerekana uburyo umugabo ntacyo ashoboye. Imana yabumbye umuntu mu gitabo aka ibumba damu ariko igiye gukora umugore ngo biba ngombwa kwikura mu igufwa ngo twebwe turi ibiremwa bikoze mu igufwa ariko bagabo ngo ni ibiremwa bikoze mu byondo. Ibyo bintu ntago ari byo twese umugore n'umugabo Imana yaturemye mu ishusho yayo, ahubwo wa mwuka wo gushyira urwango hagati y'umugore n'inzoka kandi nyubahira shingiye kucyo niboneye ku mugore wanjye. Uri umuntu wamaze gushaka akabyara niwe umenya agaciro k'igitsina gore, niwe umenya agaciro k'umugore. Uwo mugabo utamenye imbaraga z'umugore navuga ngo nawe sinzi uko abatekereza, Imana imubabarire rwose. Akayikorera rimwe arimo aronsa akajya mu nkono akagaragura ngo bidashirira, akabafuzaho gatoya akabayogesha isahani imwe kugira ngo aze kurangiza imirimo yose irangiye. Aho niho naboneye imbaraga z'igitsina gore. Ariko ko n'umwiyobokamana mu madini ibintu bigarukamo nk'idini rya Isilamu, umugore hari ahantu atemerewe kwinjira. Gaturika aho ubona n'ikindi nabo babikira nabonye bagira amazu yabo yo kubamo. Ibi bintu byaje no mu madini bikaza muri religion kugeza ubwo nabahe bagore bibiri igaragaza babaye intwari watubwira muri bibiliya bakoze iby'ubutwari mu mihamagaro kubera ko bigeze naho noneho hari ibintu bimwe batemere gukora. Nyinshi muri apokrife bazishinje ko zishobora kuba zaranditswe n'abantu batarabizera cyangwa abagnostiki, ariko hari ibindi bintu biste the lost books of the Bible, ibitabo byabuze byo muri bibiliya. Ibyo bitabo bo muri bibiliya yabo birimo. Bibiliya mvuga y'Ivatikani ntago ari y'abakatolike ntagatifu, oya ni bibiliya n'abagatolika batazi, ni bibiliya y'Iroma basoma bo bonyine, abakaridinali na papa nibo basoma iyo bibiliya. Iyo bibiliya igizwe n'ibitabo bimwe na bimwe byanditswe n'abagore, ariko kimwe nka kiliziya yo tuzi uburyo yavutse nta mwuka w'Imana wari ubiri inyuma habe na muke. Rero mu kuvuka kw'idini, idini naryo ryari rije gukomeza rwa rwango ruri hagati y'inzoka n'umugore. Abantu bakunda gukora amarecherche ndaza kubabwira amazina yabo bagore kugira ngo mubikorereho recherche. Wa mbere yari intumwa Petra, uwo nguwo mbabwiye. Wa kabiri yari intumwa yitwa Mariamune. Uyu Mariamune we mukakuza we yari n'igisonga cya Herode, yari umugore ukomeye cyane. Tukabonamo uwitwa Suzana, bongeraho ngo n'abandi bagore benshi bo bari abo gusapotinga ministeri ya Yesu. Uri ubutumwa bwa mbere bw'agakiza ntago ari uko Yesu yapfuye, ahubwo n'uko Yesu yazutse. Kuko mu kuzuka kwa Kristo nimwo harimo umwuzuro wo gucungurwa. Imana ishima ko abavuga butumwa ba mbere batanga ubutumwa bw'umuzuko wa Kristo baba bagore. Hari undi mugore witwa Purisikira, ngaruka kenshi cyane muri Bibiliya. Uyu mugore we yari intumwa. Purisikira yari apotre hamwe n'umugabo we Akwila. Muri iyo mihamagaro ntago yapresheje ngo iyi ngiyi izabigenewe abagore, ngo iyi ngiyi izabigenewe abagabo. Oya, yaravuze ngo Imana yahaye bamwe, ntago yabise abagabo, ni bamwe muri mwe. Hanyuma waruvuze uti jyewe uburinganire simbwemera, hari impamvu zimutanze ariko ntago ziranyura neza. Hari ibintu nifuzaga ko udusobanura cyane nk'uyu munsi mpuzamahanga w'abadamu cyangwa abari n'abategarugori. Mbese wemera ko hariho ipfobya cyangwa se ipfobywa ku gitsina gore? Hari igihe umugabo yakoraga wenyine agatunga urugo, ariko byaje kugera ahantu abagore bagenda babakingurira imiryango bakemererwa gukora, ariko saleri yabo ikaba ari nk'icya kabiri cy'iyo umugabo kandi bakoze akazi kangana. Niyo mpamvu uzasanga mu ngo zacu nta torero rihari tukajya mu madini ngo tugiye ku itorero. Kuko niba itorero ritari mu rugo rwawe, mu mutima wawe probabilite y'uko ridahari niyo nini cyane. Mu 1857 ubwo hatangiraga imyigaragambyo New York y'abagore, abo bagore bakoraga ahantu mu nganda zikora imyenda. Nasiyozi niyo yaje kwemera uwo munsi. Nyuma y'imyigaragambyo yakomeye cyane, irakomera imara n'igihe kirekire, kugira ngo bateze iyo myigaragambyo uwo mwaka wose bawise umwaka w'uburenganzira bw'umugore. Bemeza itariki 8 z'ukwa gatatu hariho bazajya bashyiraho umunsi w'abagore mu isi yose, umunsi w'abagore ubutangiye utyo. Bajye bamenya ibintu ahantu byagiye bikomoka. Ikandamizwa ry'umugore nta handi riva, riva mu rwango rwa umugabo ni umutwe w'urugo, mu gihe Kristo ari umutwe we. Ujya wibaza iyo umugabo abaye umutwe w'urugo Kristo atari umutwe w'uwo mugabo, noneho umugore akaba yaravutse ubwa kabiri, bizagenda bite ibyo bintu?
nahinduye benshi mu bihe bikomeye, babitse ubutunzi bwabo. Reka nongere suhuze wowe udukurikiye aho uri, yaba hano mu Rwanda ndetse i Burundi, Uganda, Tanzania, Congo ndetse n'ibindi bihugu biri hirya, Zambia, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, Central Africa, South Africa ndetse n'abari Madagascar n'abandi mwese muri mu bitandukanye byo muri Afrika. Mu fata umwanya wanyu mukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turabifuriza amahoro y'Imana. Turasuhuza rero abandi bari hakurya y'amazi magari, umugabane w'Uburayi, kwa Karalise, Belgique ndetse n'abandi bari France, abari mu bihugu bitandukanye by'Uburayi, Buholandi, Busuwisi, Norway ndetse n'ahandi tutarondoye. Mwese mufate umwanya mukurikira ibi biganiro. Imana ibahe umugisha cyane. Suhuza abari ku mugabane wa Amerika muri state zitandukanye, namwe tubasabiye umugisha. Abari Canada, Imana ibahe umugisha cyane. Turasuhuza abandi bari mugabane wa Asia, abari mu Buhinde, Korea yepfo, abari mu Bushinwa, abari Malaysia. Mufate umwanya wanyu mukumva ibiganiro, Imana ibahe umugisha. Ndetse n'abandi mwese muri ku mugabane wa Oceania, abari muri Australia, tubifurije kugubwa neza no guhirwa muri byose. Mukomeze kubona umugisha w'Imana mu butumwa bwiza mwumva butambuka kuri iyi platform. Uyu munsi tugarutse mu kiganiro cyacu Menya Nibi na Mama Karalisi. Ariko uyu munsi noneho tubafitiye insanganyamatsiko ikomeye cyane igendanye n'iyi ntego yacu y'ikiganiro, Menya Nibi. Menya Nibi twabwiye ko tuzatugaruka ku buzima bwacu bw'ikiremwa muntu hano mu isi bidutambukamo, amakuru atandukanye, hanyuma tukareba ibyabaye runaka, ibiri kubera mu gihugu runaka, hanyuma tukabihuza n'ijambo ry'Imana rivuga ngo turebe niba biri mu murongo wa nyawo cyangwa se biri mu kuyobya abantu, kandi twongere turebe niba ari ibishobora gutuma abantu barushaho gusobanukirwa ko isi igeze ku iherezo, umwami wacu Yesu Kristo agiye kugaruka. Niyo ntego y'ikiganiro cyitwa Menya Nibi. Ngira ngo murabizi ko tugira ibiganiro bine, hanyuma rero iki turimo ni Menya Nibi. Reka twakire Mama Karalisi guturuka Belgique, mumaze kumenyera muri benshi cyane kandi mumaze gukunda muri benshi kubwo ubutumwa bw'Imana yamushyizemo. Abanze asuhuza abadukurikiye, hanyuma twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mama Karalisi, muraho neza? Muraho neza. Gira amahoro y'Imana. Amen, amen. Shalom, shalom kuri twese. Ya, tubahaye ikaze rero kuri Iron kugira ngo dukomeze twiganirire, dufashanye, twubake ubugingo bwacu ndetse n'ubw'abandi. Hanyuma ndibwira ko wenda hari abantu bashyashye baba bakumvise ari bwo bwa mbere, nuko wabibwira amazina arangiza tugakomeza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Amazina yanjye nitwa Clarisse Kampire, nkaba nubatse ndetse ndi n'umubyeyi w'abana. Imana iduhane umugisha. Ya, reka noneho rero tugaruke mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi. Nsanganyamatsiko yacu uyu munsi ni iyihe? Nsanganyamatsiko yacu uyu munsi ni ukuvuga ku bari n'abategarugori, dushingiye cyane kuri uyu munsi wabo mukuru mpuzamahanga, natwe tuzi kandi twabonye aho uri kwizihizwa n'abadamu hirya no hino. Ubwo turaganiraho turebe, turagana ku kintu cyitwa uburinganire. Hano mu Rwanda bashyize n'akantu kitwa ngo ni ubwuzuzanye, hanyuma turebe agaciro k'umugore imbere y'Imana n'imbere y'abantu, turebe n'agaciro k'umugore dushingiye ku byo tugenda tubona hirya no hino. Bamwe bifashisha Bibiliya, abandi bakaba bafite wenda kode zabo. Navuga ngo bamenyeye ko wenda umugore ari umuntu udafite imbaraga, asuzuguritse ukuntu, ugasanga nyine abagabo nitwe tuba tuvuga ngo turi abanyembaraga, nitwe ba bantu batavugwa mu rugo, kandi koko biravuga ngo ni umugabo ni umutwe w'umugore we. Ariko turebe n'icyo Imana ivuga ku bari n'abategarugori, ku gitsina gore, ndetse turebe n'ubutwari bwabo. Turareba na faiblesse bagize uhereye kuri Adamu mu ngoro ya Edeni na Eva, ngo turavuga kuri Eva nyine, ariko turebe n'ubutwari bwabo.
nibyo tugiye kwinjiramo reka twakire mama Clarisse hanyuma dufashe turaganira byinshi ndakubaza byinshi uyu munsi rwaye kaza wowe ni iki wumva ku badamu uri umudamu urabona uyu munsi washyizweho kugira ngo bizihize umunsi wabo ese ubundi wari ngombwa ngira ngo nta munsi w'abagabo nari nabona bashyizeho ngo umunsi mpuzamahanga w'abagabo cyangwa ni umunsi mpuzamahanga w'abadamu kuki hashyizweho uyu munsi w'abadamu w'abagabo ntugewe ese ikintu cyitwa uburinganire ukivuga hiki ese ibirebana n'umudamu muri bibiliya uraza kutwereka ubutwari bw'umudamu ndetse n'intege nkeya z'umudamu karibu tugwaye ikaze ya murakoze cyane utangiriye ku kibazo cyiza ngo mbese ubundi uyu munsi wari ngombwa mu bijyanye n'amateka n'uko byari bimeze n'intambara abadamu barimo barwana mu buryo bumwe mu bijyanye n'isi wavuga ko kandi intambara zabo zari legitime ukurikije muri bibiliya harimo abakobwa batanu nkunda abakobwa b'umugabo witwa Selofehadi bariya abakobwa bari mu gihe babona ko nibagera muri gakondo nta hantu ho kuba bazangara kubera ko iminani yahabwaga abagabo kandi se Selofehadi yari amaze gupfa babona mu mategeko yabo bafite nk'abantu ayo bashyizeho yabo nk'abantu ntabemerera kuzahabwa gakondo muri bene wabo barangije urubanza rwabo barushyira Mose nawe arushyira Uwiteka ya mana yacu rero itagirenganya itagira abantu ku butoni nk'uko twebwe tubikora Imana ibacira urubanza rukwiriye iravuga ngo nubwo amategeko yanyu atabyemera ariko abakobwa ba Selofehadi nibarenganurwe Haleluya. Rero nibwira ko mwisi hahagurutse abantu babonaga ikibazo abagore bari bafite kandi cyari gihari ntago cyashize n'uyu munsi kiracyahari ngira ngo nyinshi mu ntambara umaze iminsi urwana ni ukuba waratinyutse guha umwanya umugore ngo avuge Imana ku bantu bamwe ni ikizira mbese ikizira cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli cyahagaze kuri aya Rono kuri bamwe kubera ko kuri bo hari igihe nge nabasha kubishyikira niba umwuka wera yaraziye abagabo gusa niba bumva hari impano ngira ngo ahari Pawulo yari gusobanura muri iriya mihamagariti iyi ngiyi igenewe abagabo iyi igenewe abagore ariko Imana si uko yabigenje yari yaranje kuri Pentecote iwusuka ngo abarenga 120 bateraniye mu cyumba cyo hejuru kandi uko wamanutse ku bagabo niko wamanutse ku bagore ngo bose batangira kuvuga indimi nshyashya bose muri ako kanya nta byavuze abagabo ngo abagore barebere oya byasohozaga ubuhanuzi bwahanuwe n'umuhanuzi Yoweli ayo magambo na Petero araterura akayababwira ayo magambo ayababwira avuga ngo muzi ko byanditswe ngo mu minsi ya nyuma nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose apana abagabo bonyine nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose Imana rero ndayikunda kugira ngo hatazazamo confusion irapresiza ngo abahungu banyu n'abakobwa banyu bizabagendekera gutya abagaragu banje n'abaja banje nabo bigende gutya hanyuma n'abari mu zabukuru abakecuru n'abasaza nta kategori n'iyi n'imwe Imana yasimbutse itayivuzeho umwuka wera Pawulo ageze mu Befeso ibice byaho bine asobanura icyatumye duhabwa uwo mwuka wera ngo nuko ngo Imana yashyize daboro intumwa abahanuzi abigisha abavuga butumwa bwiza n'abashumba mu itorero ngo kugira ngo abera bose bafashwe iyo mihamagara itanu ushobora kuwukoreramo uri gukoresha umutwe gusa ariko umwuka wera ni uza mu buzima bwawe akaktiva wa muhamagaro umuhamagaro ugatangira gukora ariko muri iyo mihamagaro ntago yapresheje ngo iyi ngiyi izabigenewe abagore ngo iyi ngiyi izabigenewe abagabo oya yaravuze ngo Imana yahaye bamwe ntago yabise abagabo ni bamwe muri mwe babandi mu 120 rirenga bibiliya ipresiza ko harimo n'abagore harimo intumwa 12 ngo harimo n'abagore harimo na Mariya nyina wa Yesu ari kumwe n'abo bagore nawe mu buzu uyu mwuka wera urya munsi nawe uriya mubyeyi yari ahari mu cyumba cyo hejuru mubisome mu byakozwe n'intumwa nimushaka musome igice cya mbere n'icya kabiri muraza kubona ibintu byabaye n'umubare w'abari bahari n'uburyo harimo n'abagore ariko noneho warubajije uti mbese
uyu munsi wari ukenewe jyewe nibwira ko kubisi wari ukenewe intambara bisi barwanye wari ukenewe ariko kuri nge biteye isoni biteye n'agahinda kuba mu itorero dufite izi ntambara bigaragaza ko turi mu itorero cyangwa se turi mu madini reka mu itorero izi ntambara ntazo dufite izi ntambara ziri mu madini mu mubiri wa Kristo izi ntambara ntazirimo turi mu madini abantu batarahishurirwa Kristo iyo mvuze guhishurirwa Kristo nyemerera nsome icyanditswe kiri muri Yohana kugira ngo nkubwire icyo nita guhishurira Kristo kandi nicyo Bibiliya yita guhishurirwa Kristo Yohana ibice byaho bitatu harimo umugabo wahishuriwe Kristo koko wagagombye kutubera urugero rw'icyo guhishurirwa Kristo ari cyo uyu mugabo yari afite impamvu zose zo kwirata ndasoma Yohana igice cya gatatu umurongo waho wa mirongo itatu uyu mugabo nshaka kuvuga wahishuriwe Kristo yitwa Yohana umubatizi mu by'ukuri uyu muntu yari umuntu uzwi wemerwa n'abayuda batarajyaga bapfa kwemera umuntu waro yari umuntu ndagira ngo nkubwire uburyo yari afite ibintu byose byo gutuma yikuza wavukaga mu muryango wa gitambyi yari umuntu wakoze umurimo w'Imana mu buryo bucanga abayuda batangira no gukeka ko ari we Mesiya bakajya babimubaza mu rwongorerano ngo se yaba ari wowe Mesiya ngira ngo ubu uyu munsi wabibaza umwe mu bashumba bamwe na bamwe njya mbona ahita ati se namwe mwabishuriwe ko ari nge kubera ko nyine dukeneye kwipompa tukikuza tukigaza ariko Yohana wari ikimenya bose muri Isirayeli wemerwaga n'abantu kugera no kubafarisayo baramwemeraga bakaza akababatiza nibo yabatizaga abwira ngo niko mwabana b'inshiramwe n'indu bahunga umujinyi uzaza baramwemeraga ku buryo ubutumwa Yohana yavuze bwatumye batangira gukeka ko ari Mesiya ariko amaze kubatiza Yesu ngo Yesu nawe aragenda atangira kubatiriza hirya babantu babandi bamenyereye kuduteranya bakatumonta les uns contre les autres mu muhamagaro baza kureba Yohana bati uzi byabanye wa wundi wabatije aragusimbuye noneho abantu benshi ni nawe bari gusanga ariko umva amagambo Yohana yababwiye kubwo kuba yamaze guhishurirwa Kristo wari we Yohana igice cya gatatu yenda ndahera ku murongo wa 26 kugira ngo byumvikane no 25 abigishwa ba Yohana bajya impaka n'umuyuda ku byo kwiyeza mwigisha uwari kumwe nawe hakurya ya Yorodani uwo wahamyaga dore nawe arabatiza n'abantu bose baramusanga ubwo ngira ngo aho Yohana abatiriza abantu bari babuze batangira ko ati dore aho kugira ngo baze hano ari aritwe dusanzwe dukora uyu murimo bose baramusanga ngo Yohana arabasubiza ati nta kimuntu yashobora kwiha kubwe uretse agikeretse yagihawe kivuye mu ijuru namwe murambera abagabo yuko navuze nti sije Kristo ahubwo natumwe kumubanziriza uwo mugena asanga niwe mukwe kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye none uwo munezero wanjye mwinshi urasohoye 30 rero aha niho ngira ngo bagabo basaza bacu bagore bakuru banje bakobwa barumuna banje cyangwa namwe bagore barumuna banje mumba bariri mwumvira ijambo Yohana 3:30 haravuze ngo uwakwiriye gukuzwa naho nge nkwiriye kwicisha bugufi iyo maze guhishurirwa Kristo Kristo usanga mu by'ukuri ntarindi kuzo ufite uko waba uvuga abantu bakihana uko abantu baba bakwemera kose Kristo akwiye gukuzwa ahubwo ukagenda ugabanuka uko urushaho guhishurirwa Kristo ni kugenda ugabanuka muri wowe ugabanuka kugeza igihe uzagera ku rugero Pawulo yagezeho mu Bagalati ibice 20 umurongo wa 20 uko Kristo yiheshereza icyubahiro muri wowe byari bikwiye ngo urusheho kumanuka uzagere naho watinyuka ukavuga nka Pawulo uti burya nge sinkiriho ahubwo nabambanwe na Kristo none uyu munsi sigiriho ni Kristo uriho muri nge none ninde wankomera amashyi bikampungabanya ko atarayanje amashyi ko ari aya Kristo ninde wavuga ngo wazuye bapfuye bikampungabanya kwibyo nabyo atari ibyanjye kuko uzitegereze icyubahiro nicyo kigushije abantu benshi uyu munsi rero kuko mu madini yacu twuzuye nk'abantu bataragira ryahishurirwa rya Kristo bashaka
kuba aribo bakuzwa abandi bakamanurwa usanga izi ntambara zari mu isi natwe tuzifite iteraniro riramutse ririmo abagabo bahishuriwe Yesu badakeneye gukuzwa mu maso y'abantu ntago bakwicarira abagore riramutse ririmo abagore bahishuriwe Kristo badakeneye gukuzwa mu maso y'abantu ntago bahora bahanganye n'abantu ngo ibi n'ibi ngo ya wowe uba wowe ugakora ibyo wahamagariwe ndumva ari icyo nasubiza kuri icyo kibazo uyu munsi mpuzamahanga wizihizwa kwizihiza wari ukwiriye kubaho wari umwiyuti wari ukwiriye ku mu ruhande rw'umubiri none ubwo no mu itorero ndabona byarabagezeho ko nabo bakwiye kuwizihiza ni gute ubona mu mwidini mu madini bawizihiza nabo ni uburyo bakandamizanya ni gute jyewe mbona mu madini ikintu cyabaye twananiwe gusohoka mu murage wa Adamu wa mbere ngo twinjire mu murage wa Adamu wa kabiri kubera ko Adamu wa mbere yarazwe icyaha Eva wa mbere yarazwe gukandamizwa n'umugabo kuko Imana yaramubwiye reka masome yenda mu itangiriro ndasoma itangiriro ibice byaho ni bitatu ndaza gusoma mpereye ku murongo wa 15 uyu murongo ndagira ngo abantu bawutindeho ndaza kugarukaho nyuma yo gusubiza iki kibazo umurongo cyangwa reka nsome 16 gusa 15 ndayisoma nyigezeho haravuga ngo kandi uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti ugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara abantu babara kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara wibuke ko abantu bagerageza kureba ikintu cyabaye muri Eden Imana yari yararemye iriya ngobyi iha ubutware bwose umuntu iravuga ngo tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe hanyuma batware ibyo mu nyanja ibikururuka ku isi ibiguruka mu kirere mbese batware isi yose ariko icyatumaga batwara isi yose hari kondisiyo ebyiri bagombaga kuzuza icya mbere ni uko bari bafite ishusho y'Imana icya kabiri ni uko basaga n'Imana bamaze rero kwemerera inzoka bagafata ishusho y'inzoka bakiyambura ishusho y'Imana Bibiliya ivuga neza ko umugabo n'umugore bose yabaremye gutyo bafite ishusho y'Imana basa n'Imana bahabwa ubwo butware kugira ngo batware isi hanyuma ibyo bintu birangiye bumvise inzoka aho kugira ngo bibuke ko ari bo batware b'isi bafata inzoka bayisubize mu mwanya wayo bayidomine nk'uko Imana yari yarabahaye ubutware ku nyamaswa zose ahubwo bayitega amatwi bahereza inzoka ubutware kuri bo barenga mu kuyitega amatwi bakora n'ibyo babwiye bashyira mu bikorwa ubutware bw'inzoka hari ahantu habaye ikintu wakwita Romizero Prize bafashe ubutware bwabo Imana yari yarabahaye babushyira mu biganza by'inzoka niyo mpamvu nujya muri Bibiliya uzasanga Satani muri Yohana 15 umurongo wa 30 bamwita ngo ni umutware w'iyi si hanyuma Yohana 12:31 bamwita ngo ni umutegeka w'iyi si Abakorinto 2:4 bamwita Imana y'iki gihe hanyuma Befeso 2:2 bakamwita umutware w'ikirere hahandi twabonye inyoni zigurukira hariya nitwe twari tuhafite ubutware hariya nitwe Imana yari yarahahaye ubutware ariko Adamu na Eva barabufata babushyira mu biganza by'inzoka inzoka kuva uwo munsi ihinduka umutware w'isi umutegeka w'isi umutegeka w'ikirere Imana y'iki gihe ibindi bintu byose byakurikiyeho mu yandi moko yose atarayoborwaga n'Imana inyuma yabyo habaga hariyo umutware w'isi hariyo umutegeka w'isi hariyo umwuka utegeka ikirere hariyo imbaraga za Satani kuko muri Edeni abantu bari bamaze kwiyambura ubumana bituma Imana inabirukana kuri siege yari yarabahaye ari Edeni ngo bajye bayitwariramo irabirukana baragenda ariko itanga isezerano ry'uko hazaza Adamu wa kabiri kugira ngo abantu bongere basubire mu mubano bahoranye mbere y'icyaha ntabwo umugabo yigeze agera yakenera kwigereranya n'umugore mu bibazo wambajije ngo mbese ngo uburinganire ndabwemera cyangwa mbufata gute ngiye ku giti cyanjye uburinganire simbwemera
umbwiye ko mu Rwanda hari ukuntu kwiza babyita ahubwo babyita uburinganire n'ubwuzuzanye. Buriya kugira ngo mvuge ngo jyewe na Jean-Luc turaringaniye nuko mba nashatse kwigereranya na Jean-Luc, ariko mpamya ko Imana yakuremye uri mu ishusho yayo, ifite ibyo ikugeneye, ifite ibyo igutumye, ntago nkeneye kwigereranya nawe kuko ibyo yakuzanye gukora utabikoze sinabikora. Nanjye ndema, hari ibyo intumye, hari ibyo inzaniye, ibyo ngibyo ntabikoze, nta wundi wansimbura ngo abikore. Undi muntu twabwiriza ijambo rimwe ariko ntituzaribwiriza kimwe, ntituzakoresha amagambo amwe, kuko ibyo Imana yampaye biri ukwabyo. Uzafata abantu batatu ubahetemo imwe ngo bayivugeho, bose ari abigisha, buri wese afite uko abivuga kandi guhuye n'ijambo ry'Imana mu budasabwe Imana yamuhaye. Hanyuma n'undi naza azagira uko abivuga byuzuza ibya wa wundi mu budasabwe nawe Imana yamuhaye. Rero uyu mwuka wavuye muri Edeni uzanywe n'inzoka niwo watumye abantu bashaka gutangira kwigereranya. Ati se ndaringaniye na kanaka, ndaringaniye na kanaka, bwa budasa Imana yaduhaye buba butakariye muri Edeni. Aho kugira ngo nkubonemo agaciro k'icyo Imana yaguhaye, nkabanza nkabona ubwanwa, nawe ukabanza ukabona icyo dutandukaniyeho, ukambona nk'umugore aho kumbona nka mushiki wawe muri Kristo, ukambona nk'umugore aho kumbona nk'urugingo rwawe ku mubiri wa Kristo, ukabona mbese dusigaye tubanye ikiganza cy'iyama ikirenge, ukuboko kwiyama ukuguru, buri wese arumva ya bintu umwe akaba umuhanuzi akaba umwigisha akaba ibyo byose amemo. Ariko icyo Imana yanzaniye gukora ni njye wagikora, icyo Imana yakuzaniye gukora ni wowe wagikora. Ni nayo mpamvu ivuga ngo nimutabikora ibyo nabazaniye n'ibiti n'amabuye bizakora. Hanyuma waruvuze uti jyewe uburinganire simbwemera, hari impamvu zimutanze ariko ntabwo ziranyura neza. Hari ibintu nifuzaga ko udusobanura cyane. Nk'uyu munsi mpuzamahanga w'abadamu cyangwa abari n'abategarugori, ninde wawuzanye, waje ryari, watangiye ryari? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mbese wemera ko hariho ipfobya cyangwa se ipfobywa ku gitsina gore, kandi bapfobywa n'igitsina gabo? Wari umaze gutangaho akantu gato usobanura uti kuri Aaroni harimo bimwe uri guhangana nabyo bitewe n'uko wazanye ikizira ari we jyewe umugore uri kwigisha. Ubwo urabyemera neza ko ariho ipfobywa ku gitsina gore kandi bapfobya n'abagabo? Ya, ndabyemera cyane ko hariho ipfobya rikomeye rinateye ubwoba rinagayitse cyane. Bigayitse cyane cyane sindigaya mu isi kuko nyine mu isi bafite umwuka bakoresha, ariko rigayitse cyane iyo turisanze mu itorero. Ugasanga ubu aho kugira ngo urebe umuntu nka mwene so muri kujyana mu ijuru, ahubwo uramureba nkaho ntacyo. Ipfobya ntago ritangiye ubu kandi nta nubwo ryazanywe n'Imana abantu babyumve, ni umwuka uturuka kuri Satani. Noneho ngiye gusoma wa murongo navuze wo mu itangiriro ibice bibiri bitatu murongo wa 15. Imana bamaze gukora ibyaha muri Edeni, Imana yarabahannye ibashyiriraho ibihano bitandukanye, ndetse igeze kuri Eva n'inzoka aho ishyiraho n'ikintu wakwita umuvumo uzahoraho ibihe byose. Ku murongo wa 15 umva amagambo Imana yabwiye inzoka. Yabwiye inzoka ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Ndabanza kuvuga kuri uru rwango Imana yashyize hagati y'inzoka n'umugore. Ndifuza kubwira umugore wese unteze amatwi, ndifuza kubwira umugabo wese wamenye Kristo, hagati y'umugore n'inzoka Imana yashyizemo ikintu kitazigera kivamo. Kubera ko twebwe twakizwa tukihana tugakizwa n'inzangano, ariko Satani ntazigera akizwa. Uru rwango ruri hagati y'inzoka n'umugore cyangwa ya Satani n'umugore ntaho ruzigera rujya kugeraho Kristo azazi. Ariko
urwango imana yarushyize hagati y'inzoka n'umugore ryari mu ngobyi ya Edeni icyo gihe nta muco n'umwe wabagaho nta ntabwoko na bumwe bwabagaho kuko abantu bose baje gukomoka kuri Adamu na Eva niyo mpamvu Adamu amaze guhereza ubutware bwe Adamu na Eva bamaze guhereza ubutware bwa inzoka inzoka igahinduka umutegeka w'iyi si inzoka igahinduka umutware w'iyi si yagiye yenspira abantu bubaka imico yose bayubakiye kuri rwa rwango ruri hagati y'inzoka n'umugore kuko tuzi ko umwuka w'iyi nzoka niwo mwuka ukorera mu batumvira abantu bose batavutse ubwa kabiri bose bavutse batumvira imana y'iki gihari yibayoboye umutegeka w'isi ari wubayoboye umwuka rero uri inyuma y'imikorere n'imiremerwe y'imico ntago ari umwuka wavuye ku mana kuko iyo mico yose yagiye yiyubaka yubakiye kuri rwa rwango imana yashyize hagati y'umugore n'inzoka noneho rero kuva icyo gihe noneho kuva muri Edeni Imana Satani yarwanyije umugore mu buryo bw'umwihariko kubera ko hejuru y'urwo rwango Imana ishyize hagati y'umugore n'inzoka yahise inavuga iti urabona ko icyaha cyinjiye kinyuze mu mugore ni nayo mpamvu n'agakiza kagomba kuzaza mu isi kanyuze mu mugore iramubwira iti urubyaro rw'uyu mugore ntago yavuze urubyaro rw'umugabo yaravuze ngo urubyaro rw'uyu mugore ruzakumena umutwe bityo amaso ya Satani yahoraga ku mugore avuga taratwita ndayikuramo yahoraga ku mugore avuga uvutse wese atuyunguye ubusi uzabyara urubyaro ruzamena umutwe amaso yahora ku mugore kugira ngo amujujubye rwa rubyaro rutazaboneka ariko Imana uko umugambi wayo utajya uvuguruzwa yibonera umukobwa iramutoranya kandi koko rwa rubyaro ruraboneka kandi urwo rubyaro ni rwo twakiriye abo Kristo Yesu atuyemo bose bashobora kumena inzoka agahanga niyo mpamvu twahawe isezerano ngo tuzakandagira inzoka na skorupiyo urubyaro rw'umugore Imana yari isezeranije ni Kristo urwango ruzaba hagati y'urubyaro rw'umugore n'urubyaro rw'inzoka ni hagati ya Kristo na Antikristo urubyaro rw'inzoka na Antikristo rero abantu bajye bamenya ibintu ahantu byagiye bikomoka ikandamizwa ry'umugore nta handi riva riva muri Edeni mu rwango rwashyizwe hagati y'inzoka n'umugore hanyuma abantu bose baragenda biyubaka batubaha Imana inyuma yabo hari umwuka w'inzoka bagenda bubaka imico yicarira umugore rero warubajije ngo uyu munsi waturutse he hari igihe cyageze abantu barabirambirwa kuko buriya ikintu kiza umuntu ikintu kiba umuntu aracyihanganira ariko hari ahantu bigera kwihangana k'umuntu kugashira niyo mpamvu uzasanga akenshi zango zubatse umwe ari bosi undi ari nyine umugabo ni umutwe w'urugo mu gihe Kristo ari umutwe we ujya wibaza iyo umugabo abaye umutwe w'urugo Kristo atari umutwe w'uwo mugabo noneho umugore akaba yaravutse ubwa kabiri bizagenda bite ibyo bintu hari ibintu biba bigoye kubisobanura ariko umwuka wera tuyobora mu by'ukuri byose uzasanga muri zango umugabo cyane cyane hari ingo zabayeho ngira ngo muri generasiyo yacu abantu bagenda bikundanira buryo umuntu mwakundanye mugira igihe cyo kumenyana mukumvikana uko muzabana kandi mukabana nk'uko babirahira mu karere mukabana nk'uko mwabyiyemeje mukabana nk'uko mwabyiyemeje hari uburyo muba mwarabiganiriyeho nta guteruye nta kujyanye mutabivuganye hari uburyo mwabiganiriyeho n'uburyo urugo rwanyu ruziyubaka rero uzasanga muri zango umugabo atavugirwamo ari we nyirurugo ari we nyirijambo umugore ntacyo agomba kuvuga ubien babaho umugore abihiwe kandi iyo umugore abihiwe burya n'umugabo birabiha rwose iyo mutishimye mwembi mubabara mwembi nuko Imana yubatse ibintu kuko yashimye ko umugore n'umugabo baba umuntu umwe rero mugomba kwishimana cyangwa mukababarana niyo mpamvu umugabo uzi ubwenge n'umugore uzi ubwenge wifuza umunezero mu rugo iteka haranira umunezero wa mugenzi we kuko ninishima umugabo wanjye azishima niyishima nanjye nzanezerwa zankorera ibinezeza umutima wanjye ya uyu munsi rero ujya kuza
hari ahantu byageze abagore birabarenga noneho kuberako hari igihe umugabo yakoraga wenyine agatungurugo ariko byaje kugera ahantu abagore bagenda babakingurira imiryango bakemererwa gukora ariko sareri yabo ikaba nk'icyakabiri cy'umugabo kandi bakoze akazi kangana akarengane rero kaje kugwira abagore bamwe batangira kurwanya ka karengane buriya ikibabaje nuko aka karengane kaza kakagera no mubitwa abantu b'Imana mu ngo zabo hakananirwa kwagukuza Kristo ngo bo babure ubundi nabivuze urugo ruhuriyemo umugabo wahishuriwe Kristo n'umugore wahishuriwe Kristo hari ibintu tutakongera kumva mu mateka y'isi kuko bombi bakwishima buri wese abafite gucira bugufi cyane uwo babana cyangwa gucira bugufi Kristo Kristo akaba ari ugaragara mu rugo uribaza niba Kristo ari ugaragara mu rugo mu mugabo Kristo akaba ari ugaragara mu rugo mu mugore urugo rugo rwaba ari paradiso ariko turi mu madini tutarahishuriwe Kristo turi mu madini Kristo niyo mpamvu uburyo intumwa za mbere zabagaho hari amatorero mu ngo ubu byaranze kuko ntiwaba umpoza ku nkeke ufite ukumfata ngo nurangiza tugere mu rugo ngwicara ngo tuganire ijambo ry'Imana ntibishoboka niba utanyerera imbuto ntakwerera imbuto ntago tuzigera dusangira ibyo kurya by'umwami niyo mpamvu uzasanga mu ngo zacu nta torero rihari tukajya mu madini ngo tugiye ku itorero ariko uzasome mu ntashyo za Pawulo iteka yandikaga ngo mu ntahirize itorero ryo mu rugo rwo kwa kanaka itorero ryo mu rugo rwo kwa kanaka yajya kuvuga uburyo bazimika abakuru b'itorero yahera guko ingo zabo zigomba kuba zimeze uburyo itorero ryo mu rugo rwabo rigomba kuba rimeze kuko niba itorero ritari mu rugo rwawe mu mutima wawe probability yuko ridahari niyo nini cyane ya hanyuma rero abantu babihaze ni ibintu byatangiye kera cyane ariko ibyo naboneye records byanditse ni byabaye mu 1857 ubwo hatangiraga imyigaragambyo New York y'abagore abo bagore bakoraga ahantu mu nganda zikora imyenda barigaragambya ariko wareba ibintu bari gukora nyine ukabona ko nta mwuka w'Imana nabyo biri inyuma baba basaba uburenganzira bwabo ariko n'ubundi babusaba nk'abantu nabo badafite umwuka w'Imana ngaho imodoka zatwitswe ngaho mbese habaye ibintu bibi cyane mu gusaba uburenganzira bwabo ngaho bafasha abana b'abahungu bakubise mu muhanda ukibaza hano ibyo bintu bihuriye no gusaba uburenganzira bwabo icyo gihe rero haba imyigaragambyo bakagerageza gukemura utuntu tumwe na tumwe yakurikiyeho niyo n'ubundi mu Burusiya mu 1917 niyo yamenyekanye cyane kuko yo yanatumye habaho icyo bise revolution lise noneho abantu bazana amashyaka mashyashya yo kugira ngo barengere uburenganzira bw'abagore buriya muri communisme harimo ikintu cyo kurengera abagore cyane iki kintu cy'uyu munsi cyane yubakiye deja mu byabaga mu bakomuniste ariko Nations Union yaje kwemera uwo munsi nyuma y'imyigaragambye yakomeye cyane irakomera imara n'igihe kirekire hanyuma ngira ngo ni umwaka w'1975 kugira ngo bateze iyo myigaragambyo uwo mwaka wose bawise umwaka w'uburenganzira bw'umugore umwaka 1975 hanyuma muri 77 nyine niho bafese uyu munsi bwa mbere 1977 ku itariki 8 z'ukwa gatatu kuko iyi myigaragambyo tubonye mu Barusiya muri New York yagendaga iba kuri ayo matariki hanyuma rero bemeza iyi tariki 8 z'ukwa gatatu hariho bazajya bashyiraho umunsi w'abagore mu isi yose umunsi w'abagore ubutangiye urutyo ariko jewe nk'uko nakubwiye ikintu cyose inyamaswa iri inyuma yigendera gahoro ntago mpfa kukiburamo ngo baduhaye umunsi ngo duselebure tubyine hari ahantu haba hari ikindi kintu nasomye inkuru ziri inyuma y'uyu munsi nsanga ukwezi kwa gatatu mu ntangiriro zako baselebraga ikigirwamana cyitwa Eres hanyuma kandi iyo myuka bo baba bakiyemera baba bakiramya baba bagikorana nacyo hanyuma mu mpera z'ukwa gatatu bagaselebura ikindi kigirwamana kazi cyitwa Minerva noneho nari ndimo ndeba analize y'umuntu wakoze iyi analize numva nemeranyijwe nayo pe kuko Eres ngo yari imana kazi ya discorde yo gutana yo ku discorde ni ukuba ikintu cyari gifatanye ukagishwanyuza
Donc ngo ni imwe mu mana z'ingome zabayeho naho Minerva ngo ikaba imana kazi ya sagesse hanyuma uwo muntu wakoze analyse yarabifasha bihuriza hamwe mu gupromoting uburenganzira bw'abagore yerekana ikintu kihishe inyuma yabyo kuko uru rwango ruri hagati y'umugore n'inzoka nirwo rwatumye bigera muri 77 umugore nta burenganzira agira none rwa rwango nirwo rugarutse guhesha umugore uburenganzira ariko mu muhesheje uburenganzira muri RS na Minerva imana ya Discord n'imana ya Sagesse akonkiri wavuga ngo ibi bintu mu buryo bw'umwuka byasobanuraga la Discord dans Sagesse cyangwa se gutandukanya gushwanya guzimiryango binyuze mu buryo bw'ubwe bashizeho kuko byarenze guha umugore uburenganzira ahubwo haza nyine wa mwuka nakubwiye nanga cyane wo kwigereranya haza ikintu cyuko buri gihe kugira ngo umugore avuge uburenganzira bwe agomba kwerekana uburyo umugabo ntacyo ashoboye nahoze ndi gukurikira ejo bundi ku munsi w'abagore umuntu wari urimo yigisha nyine yigisha abana b'abakobwa arangije kugira ngo yumvikanishe gukomera kw'abakobwa biba ngombwa ko avuga koroha kw'abagabo yakoresheje kiriya cyanditswe kivuga uburyo abagabo baremwe ngo Imana yabumbye umuntu mu gitaka ibumba Adamu ariko igiye gukora umugore ngo biba ngombwa kwikura mu igufwa ngo twebwe turi ibiremwa bikoze mu igufwa ariko abagabo ngo ni ibiremwa bikoze mu byondo nguzitegereza iyimvura iguye ku byondo bihita bisaya bihita bigira bitya bihita nyine biba plango ariko igufa imvura yagwa yaritembana ariko rigakomeza ari igufa yemeza uburyo icyo kintu cyerekana ubworohe bw'abagabo n'ubukomere bw'abagore mu buryo bw'ubuhanuzi ariko ibyo bintu ntago ari byo ibyo bintu ntago ari byo twese umugore n'umugabo Imana yaturemye mu ishusho yayo ahubwo wa mwuka wo gushyira urwango hagati y'umugore n'inzoka inzoka ishaka kwimura urwo rwangano ikarushyira hagati y'umugabo n'umugore tukabaho duhanganye kugira ngo numva agaciro kanje bikaba ngombwa ko mbanza kwerekana ko wowe ntakufite ese nubuhe butwari wagaragaza kugitsina gore bitewe nuko bagiye bahura n'icyo kintu kipfobywa n'igitsina gabo ariko watweretse ko inkomoko nyine ari mu ngobyi ya Edeni ariko nanone ndibwira ko uko Imana yari yabivuze ntabwo ariko abantu babikurikije ko Imana yavuze ngo umugabo azagutwara ariko nigeze uvuga ngo umugabo azagukinagaza mu bihano yahaye Eva niko yamubwiye ngo uzatwarwa n'umugabo umugabo azawumutwara ntabwo yavuze ngo azagukinagaza ariko uko tubona mu mateka tubona uburyo igitsina gore aba igitsina gabo cyagiye gipfa igitsina gore binyuze mu bintu byinshi kandi njyewe nkurikije mu naribonye ryanjye haba muri Bibiliya mbonamo abantu benshi igitsina gore bagiye babintwari kandi bakoreshwa n'Imana ariko iri pfobya ry'umugore byageze naho bigira nk'iyobokamana kuko murebije nk'uko wabivugaga kugeza ubwo hari n'amadini amwe n'amwe atemera igitsina gore ku birebana n'imihamagaro runaka cyangwa mu birebana no gukorera Imana icyo nacyo kitubwira ikindi mu buzima busanzwe aba mama n'abantu bafite imbaraga uriya mu bantu nubaha igitsina gore kandi nyubahira shingiye kucyo niboneye ku mugore wanjye nta nubwo ari no kuvuga ngo kuri mama kuko mama hari igihe nabayeho ntarabona icyo kintu uri umuntu wamaze gushaka akabyara niwe umenya agaciro k'igitsina gore niwe umenya agaciro k'umugore we umugabo utamenya imbaraga z'umugore navuga ngo nawe sinzi uko abatekereza Imana imubabarire rwose njyewe nagiye mbona imirimo y'ababyeyi buryo ikomeye aho nabonye mama yabaga akikiye umwana ari kumwonsa kugira ngo atarira imbere ye hateretse imbabura wenda akaranze ibiryo runaka ku rundi ruhande hateretse agasekuru ari gusekuremo tungurusumu ku rundi ruhande hateretse akabase karimo imyenda y'umwana arimo arafura hanyuma ku rundi ruhande hateretse inuzi baseye ibyombo arimo aroza iyo mirimo uko ari itanu akayikorera rimwe arimo aronsa akajya mu nkono akagaragura ngo bidashirira akabafuzeho gatoya akabayogeje isahani imwe kugira ngo aze kurangiza imirimo yose irangi aho niho naboneye imbaraga z'igitsina gore bavuga ni ibingibi nta mugabo wabishobora noneho nshakiye niho nabonye uburyo umugore akora uriya mu rugo haba imirimo itapfa kugaragara umva naravuze ni nabaho mbonye ko umugore afite imbaraga rwose n'umugore wanjye mbimubwira ni
ari umugabo yahitapfa yahitapfa rwose ntacyo yashobora none ukibaza kuntu hagiye habaho ipfobya ry'umugore ntambaraga agira nta ibi ntabishoboye ibi ntiyabikora ibi ntiyabikora ibyo ni mwisi wenda nizangaruka za Eva yakoze mu ngo bya Eden ariko ko no mwiyobokamana mu madini ibintu bigarukamo n'idini rya Isilamu umugore harana atemerewe kwinjira ntabwo byemewe gaturika aho ubona n'ikindi nabo babikira nabonye bagira amazu yabo yo kubamo ibi bintu byaje no mu madini bikaza muri religion kugeza ubwo umugore akomeza gupfobywa yaba ariyo mpamvu yatumye habaho uyu munsi mpuzamahanga wabo wo kwibohoza cyangwa ni kiriya cyonyine cyo mu buzima busanzwe bwa buri munsi bw'isi gusa bidashingiye no kwibokamana urumva hari ikintu ubundi ubona gitangaje kuko ubona ko iki kintu kirimo uyu mwuka w'urwangano hagati y'umugore n'inzoka uyu mwuka ugenda ugaruka kubera ko uzasanga nk'abagabo bapfobya abagore babo mu donc aradefanda agera ku mugore we akadefanda agakurayo n'ibyanditswe bikwereka ko umugore atari uwo kubahwa ariko byagera kuri mama we wamubyaye none hakadefanda uburyo umugore ari isi n'ijuru umugore ari uwo kubahwa udakwiye no kumuvuga niho uhita ubona ko n'abantu basuzugura abagore nabo ubwabo ntibemeranywa nabyo ahubwo hari imbaraga z'umwuka zibatsikamye hari imbaraga za rwangana imana yashyize hagati y'umugore n'inzoka zibatsikamye kuko batemeye ko Adamu wa kabiri ababatura ngo babatuke muri ubwo bubata bw'urwangano umutegeka w'iyi si afitanye n'umugore by'umwihariko rero mu by'ukuri umuntu wabyawe n'umugore wese ntago yakabaye asuzugura umugore uvuze uburyo wigiye ku mugore wawe nari ntegereje kutubwira nko muri maternité wagiyeyo wamuherekeje kubyara nari ntegereje kutubwira nk'igise wakibonye ukuntu kimukaraga abagore b'abarokore nibo bajya kubise bagatangira kuvuga mu ndimi zose ziba ku isi nta mugore wabatijwe mu mwuka wera wabyara ataravuga mu ndimi kiragukara gukumva amagambo y'ikinyarwanda arashize igitsina gore ho ni abantu bakomeye ntabwo nuko mbagereranye ngiye ntabwo nuko si ibintu byo kuba wenda ngo ndabarata ariko nabonye imbaraga bafite umva igitsina gore bafite uburyo Imana yabaremyemo kandi bukomeye cyane uko imirimo bakora ni myinshi kandi n'umugabo agahora bakeneye iteka ryose ubwo se yewe reka ne gutinda ahubwo nandi kuvuga nti guti ibi bintu byageze no mwiyobokamana kugeza ubwo bakomeza kubapfobya ikindi ni abahe bagore bibiri igaragaza babaye intwari watubwira muri bibiliya bakoze iby'ubutwari mu mihamagaro kubera ko bigeze naho noneho hari ibintu bimwe batemerewe gukora nka Clarisse nk'umwigisha yakwigisha bati ntabwo umugore akwiriye kwigisha ni ishyano rwose bivuga ngo umugabo niwe wenyine ukwiriye kwigisha ariko se hari ahantu Imana yavuze ngo umugore ntakwigishe cyakoze hari igihe bavuga ngo Pawulo ngo yavuze ngo abagore bacecekere mu materaniro ariko ni iyihe mpamvu Pawulo yabivuze somera umurongo umwe kugira ngo ubone gusobanurira Timoteyo Abakorinto ba mbere 14 ndagira ngo usomere umurongo umwe ngewe ndashaka kuvuga abadamu uburyo bakize n'icyabakijije urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere igice cya kabiri umurongo wa 15 ngo nyamara abagore bazakizwa mu ibyara nibakomeza kwizera bakagira urukundo no kwera bakirinda bazakizwa mu ibyara ibyara ni irihe ese ni irihe byara kubera ko ahantu abantu benshi uyu murongo bakunda kugira ngo hari ibyara Pawulo yavuze ni mu kubyara uku nguku kwa muganga bisanzwe uko abagore bajya kubyara ariko ibyara yashaka kuvuga ni kwa kundi wavuze ngo uko icyaha cyinjijwe n'umugore mu isi Imana igatanga isezerano ko ari we urubyaro ruzakomokaho ni nako n'ubundi isi yakijijwe biturutse mu ibyara ry'umugore kandi n'umugore arakizwa umugore niwe wongiye kubyara waje gukiza abari mu isi yose ubwo rero ni ukuvuga ngo gukizwa mu ibyara ni igihe umugore yabyaraga umwami Yesu nk'umukiza uje gukiza abari mu isi none niba umugore abyaye Yesu umukiza Adamu wanyu uje gukiza abari mu isi
nigute umugore agipfobjwa ko nta gaciro afite ku ntambara gafite ese Clarisse ubwo ni wundi buza gusoreza nigute uvuga ngo ibi bintu nibibeho uburinganire nihabeho nubwuzuzanye buraza kuduha ikikwiye kubaho mu itorero kuko mwisiho ntago wabihagarika ngo bikundi turivugira mu itorero rya Kristo nta buringane bukwiye kubamo nta bwuzuzanye bakwiriye kubaho bate hanyuma urabanza twereke intwari zo muri Bibiliya imirimo zakoze utugerere kuri iki gihe noneho niba hari ibintu mu bujije gukora urakoze cyane ntago navuze ko uburinganire n'ubwuzuzanye bidakwiye kubaho ngiye ijambo ntakunda n'uburinganire kuko iyo ngiye kuvuga iyo nkoresheje ijambo uburinganire ndinganiza ibintu bibiri nagereranyije ngiye sinkigikiye ko umuntu agereranywa n'undi sinemera ko umugabo aringaniye n'umugabo sinemera ko umugabo aringaniye n'umugore sinemera ko umugore aringaniye n'umugore buri muntu wese ari iniki niba nshaka kwigereranya n'undi muntu niho ndi bubone ko nkizemo bihwanye cyangwa birutwa cyangwa biruta ariko ngiye uko kugereranya niko ntashaka kuko Imana yaremye buri muntu imuremeye abefesi ibice bibiri umurongo wa cumi ngo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo Imana yiteguriye kera isi itarabaho ngo tuze tuyigenderemo iyo waremewe papa Jean-Luc ntago ariyo Clarisse naremewe impamvu senjya kwigereranya nawe ni iyihe kufite iyo waremewe wakwitaye gukora iyo waremewe aho kumbwira njyewe kurekera aho gukora iyo naremewe kubera ko twatangiriye kuri kiriya kintu cy'abakubwira nyine ko wakoze ishyano kuza n'umugore ariko uriya muntu mbere yo kuza kugenzura ibyo umugore arimo akora we yamaze kuzuza imirimo Imana yamuremeye ngo ayigenderemo yarangije kugendera mu mirimo ye kugira ngo azagenzure ko nge ntari kugendera mu yanjye aho niho rero hari ikibazo njyewe ndashyigikira ko abantu kuzuzanya ahubwo tureke ibyo byo kuringanira ntibizigera bishoboka nta muntu uzaringanira n'undi kuko ntituri bamwe ntiduteye kimwe ushobora gufata amazi ukayashyira mu gikombe ukayaringaniza ushyize mu bikombe bibiri ariko yombi n'amazi twembi turi abantu ariko buri muntu ateye ukwe kwa wenyine ntiwatugereranya n'ibindi bikoresho buri kintu kimeze nk'uko kigenzi cyacyo kimeze twebwe buri muntu ari inike nuko Imana yabishimye ntago dukwiye kwigereranya hanyuma warumbiye ngo nkwereke abagore babaye intwari muri Bibiliya ndashaka kubanza kuvuga kuri iki gitabo cyitwa Bibiliya nagashya amadini yagiye akora akoresheje Bibiliya kubera ko iyo tuvuga Bibiliya twe tuba tuvuga iki gitabo kigizwe n'ibitabo 66 ariko iyo tugiye i Vatikani tuhasanga igitabo kigizwe n'ibitabo byinshi cyane tutazi umubare bo bemera nk'ibyanditswe byera ariko twebwe batwimye kubera impamvu zabo bwite bimwe muri byo ibyo bise des apocryphes nyinshi muri apocryphes bazishinje ko zishobora kuba zaranditswe n'abantu batarabizera cyangwa abagnostiki ariko hari ibindi bintu bise the lost books of the bible ibitabo byabuze byo muri Bibiliya ibyo bitabo bo muri Bibiliya yabo birimo Bibiliya mvuga y'i Vatikani ntago ari y'abakatolike ntagatifu oya ni Bibiliya n'abagatolika batazi ni Bibiliya i Roma basoma bo bonyine abakaridinali na papa nibo basoma iyo Bibiliya iyo Bibiliya igizwe n'ibitabo bimwe na bimwe byanditswe n'abagore ariko kimwe mu bintu idini ryaje gukomeza twavuze ko Imana atari yo teori w'idini idini aya madini tubona nako nka kiriziya yo tuzi uburyo yavutse nta mwuka w'Imana wari ubiri inyuma habe na muki rero mu kuvuka kw'idini idini naryo ryari rije gukomeza rwa rwango ruri hagati y'inzoka n'umugore kugira ngo ryirasire ko nitugera no mu itorero ubwacu n'abazakizwa hazahoramo iyo confusion yo kuvuga hagati y'umugore n'umugabo yo kuzimya imihamagaro tugendeye kuko bamwe ari abagore abandi ari abagabo Imana izabaza amadini ibintu biteye ubwoba abantu mwajimije mukababuza gukora umuhamagaro wabo Imana izabibabaza mubahora gusa ko ari abagore ariko uwo mwuka wari uri mu idini wari umwuka wo kugira ngo nanone ukomeze rwa rwangano kuko nyine wari uzanye iryo dini nta nubwo yari Kristo ikomeze idini rize rikomeze rwa rwango ruri hagati y'inzoka n'umugore niyo mpamvu muri Bibiliya ya Vatikani harimo igitabo cyitwa ibyakozwe na Tekla. Tekla ni umugore wari apotre yari intumwa
uwo mugore yakuranye na Pawulo umurimo Pawulo amaze kumusengera niwe wabanje kubwiriza Aziya Minera imbere yuko Pawulo ahagera yakoze umurimo ahindurira abantu benshi mu gukiranuka ari umugore harimo igitabo cyitwa ibyakozwe na Filipo icyo gitabo cy'ibyakozwe na Filipo kivuga ku mugore umwe nawe wari intumwa kuko muri ibyo bitabo bafite harimo nibura abagore bane ndibuze kukubwiraho twe tutazi muri Bibiliya ariko abizera bose ba mbere bari babazi kuko bari intumwa zubashwe cyane hagati mu zindi intumwa abantu bakunda gukora amarecherche ndaza kubabwira amazina yabo bagore kugira ngo mubikorereho recherche wa mbere yari intumwa Petra uwo nguwo mbabwiye wa kabiri yari intumwa yitwa Mariamune uyu Mariamune we musanga mu gitabo cy'ibyakozwe na Filipo icyo gitabo muri Bibiliya y'i Vatikani kirimo ariko kuko kivuga ku mugore cyane kandi imwe mu nshingano bari bafite ari ugukomeza urwango rw'inzoka n'umugore kugira ngo rukomeze no mu bantu icyo gitabo nubwo bo bakizera bagisoma ntacyo twebwe dufite ariko uyu mugore ushobora kumukora ho recherche kuri Google yakoze ibintu bitangaje umugore witwa intumwa Nino nawe nundi mugore noneho nundi witwa Irene abo ni abagore bari muri ibyo bitabo twebwe tudafite muri Bibiliya zacu nyamara biri muri Bibiliya y'i Vatikani igihe uriya mugabo Padiri Jerome uwo bita mutagatifu Jerome uyu munsi yajyaga gutraduiza Bibiliya mu Kilatini yari afite amategeko agomba kugenderaho y'umwihariko kandi adahawe n'umwuka ahawe ni Roma amwe muri ayo mategeko bwari uburyo ari buze gutraduiza amagambo amwe namwe niyo mpamvu ndabashishikariza abantu mukunda kwiga Bibiliya muzagerageze mushaka ukuntu mwagira nosiyo ku Kigiriki cya Bibiliya n'Igiheburayo cya Bibiliya ni ibintu byoroshye ujya muri lexique biblique baguha nosiyo ziba nze nibura ukajya uzigenderaho rero abagore babaye intwari muri Bibiliya naho ubwo nari mbanje kuvuga muri ibyo bitabo muri Bibiliya barimo duhereye yewe muri Ancien Testament aho abaho bose murabazi ba Debora ba Esteri ba Yayeri wa undi wishe Sisera igihe Debora yaravuye kunesha urugamba ari kumwe n'umugaba w'ingabo z'Abisirayeli abo bantu bose bagiye bakora ibintu bitangaje kandi bikomeye cyane hari ikintu kimwe nshaka kongeraho nshimira Imana ko yo itarobanura ku butoni Imana isezeranye umwuka wera yarababwiye ngo mu minsi ya nyuma ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose ntago yavanguye kugira ngo hatazazana amarigame ngo bamwe bavuge ngo nitwe dufite umwuka wera abandi ntibawufite iravuga ngo abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura abagabo banyu n'abagore banyu abakecu abaja banjye n'abagaragu banjye abakambwe banyu abakambwe n'abasaza n'abakecuru nabo bazarota Imana bavuga muri Jean Rezombi ko bombi bagombaga kuzura umwuka wera igiye kubikora neza kuri Pentecote ihumanura mu cyumba cyo hejuru harimo abarenga 120 Bibiliya iraprecisa ngo n'abagore bari kumwe nabo ndetse na Mariya nyina wa Yesu yari kumwe nabo uwo munsi nawe yuzuye umwuka wera hamwe n'izindi ntumwa asigara akorera Imana mu gihe cye hanyuma Imana igiye kubahagurutsa mu muhamagaro wa Yesu cyane cyane niho tubona mwe abagore bagendanye na Yesu iyo usomye muri Luka igice cya mbere igice cya 8 umurongo wa mbere ukagera ku wa gatatu ubona ko muri ministeri ya Yesu abandi nibo baheje abagore ariko Yesu muri ministeri ye yagendanye n'abagore arimo abatoza kimwe n'abandi bigishwa muri abo bagore tubonamo umugore witwa Maria Magdalena tukabonamo Yohana mukakuza we yari n'igisonga cya Herode yari umugore ukomeye cyane tukabonamo uwitwa Suzana abo ngabo bo barabigishwa noneho bongeraho ngo n'abandi bagore benshi bo barabo gusupportinga ministeri ya Yesu aba bagore batatu batubwiye hejuru bo barabigishwa bagendana n'izi ntumwa ariko nyuma yabo bigishwa harimo noneho n'abandi bagore bateraga inkunga umurimo Yesu yakoraga rero Yesu ntiyigishwa
yigeze na rimwe yima abagore ijambo ndetse n'umwuka wera manuka Pawulo avuga icyatumye duhabwa umwuka wera ngo nuko ngo Imana yashyize bwa mbere mu itorero intumwa abahanuzi abigisha ababwiriza butumwa bwiza n'abashumba ngo kugira ngo buri wese abone ikimugaragazaho uwo mwuka ngo kandi bose bafashwe rero niba Imana yaraguhaye ikikugaragazaho uwo mwuka niki gituma ubuza undi icyo yamuhaye kimugaragazaho uwo mwuka kugikoreramo no kugikoresha ubuse abagore twumvira abantu duceceke cyangwa twumvira Imana tuvuge wowe ku rwawe ruhande n'ubuhe butumwa wagenera abakristo bari rya naho ku isi naba abantu bari mu madini namwe twagiye tubona bamwe bagiye basa nkaho ubona umudamu cyangwa se igitsina gore gisa nkaho cyashyizwe inyuma ukuntu bitewe n'imyemerere y'idini ariko nk'umuntu twereka ijambo ry'Imana icyo rivuga ku gitsina gore ndetse nawe ubwawe ku bushakashatsi bwawe wakoze ni ubuhe butumwa wagenera abadamu ku rwego rw'isi ni ubuhe butumwa wagenera igitsina gabo ku rwego rw'isi kugira ngo tubashe kuba mu buzima bwubahisha Imana kandi natwe ubwacu mu ngo zacu tubanye neza mu mahoro wari umaze kutwereka abadamu bamwe bavugwa muri ibyo bitabo biri muri kiza gatulika cyangwa se biri i Roma sibyo bitaboneka muri bibiliya yabo na yandi ntagatifu cya kabiri ni ukutweretse bamwe mu badamu bavuzwe mu isezerano rya kera bagiye bakorera Imana se mu isezerano rishya ari ahantu wabona avugamo umugore umurimo yaba yarakoze mu itorero ryo isezerano mu itorero kuva itorero rivutse nyine mu isezerano rishya ndaza kukubwira abagore batandatu nibura bakoze umurimo mu itorero rya mbere kandi intumwa zibubaha intumwa zibemera abagore ba mbere ndi bukubwireho n'aba bagore bagiye ku gituro nibo bahawe ubutumwa bwa mbere bw'agakiza buriya ubutumwa bwa mbere bw'agakiza ntagaruko Yesu yapfuye ahubwo nuko Yesu yazutse kuko mu kuzuka kwa Kristo nimwo hari mu mwuzuro wo gucungurwa Imana ishima ko abavuga butumwa ba mbere batanga ubutumwa bw'umuzuko wa Kristo baba abagore ayo makuru mwayasanga muri Luka ibice 24 umurongo wa mbere n'uwa kabiri ntago ndi buhasome hanyuma hari umugore witwa muri bibiliya y'ikinyarwanda bamwise Rudiya uyu mugore yatangije itorero ry'ituwatira igihe intumwa zahageraga zivuga ubutumwa Pawulo niho bahasanze uyu mugore witwa Lidiya Lidiya niwe wabaye umukristo wabo wa mbere ndetse ngo abajyaniwe anabatirisha be bose itorero ry'ituwatira ritangirana n'uwo birakura kugera ubwo tubona igihe Yohana yahabwaga ubutumwa bw'amatorero n'itorero ry'ituwatira ryari ririmo niwe fondateri rero w'itorero ry'ituwatira niwe wabwirije ubutumwa hari yafatanije n'intumwa kuko zo zarazaga zikabwiriza zarangiza zigakomeza umurimo uyu Lidiya niwe watangije itorero ry'ituwatira hanyuma Hari undi mugore witwa Purisikira ngaruka kenshi cyane muri Bibiliya uyu mugore we yari intumwa Purisikira yari apotre hamwe n'umugabo we Akwila ndetse tubona ko igihe Apollo ntago mbahayaho ibyari Lidiya byanditse kuba ari kwandika ni mu byakozwe n'intumwa 16 umurongo wa 14 n'uwa 15 hanyuma uyu Purisikira muka Akwila we tumubona kenshi cyane mu ntashyo za Pawulo cyangwa mu buhamya uyu Purisikira muka Akwila we tumubona ahantu mu byanditswe hagiye hatandukanye Pawulo amuhamiriza ndetse anavuga umurimo w'intumwa akora ariko igikorwa gikomeye yakoranye n'umugabo we aho tubona rwose ko yakoze umurimo ukomeye ni igihe Apollo ajya kubwiriza
ngo bamutega amatwi Apolo yari yarigishijwe gusa umubatizo wa Yohana. Bahitamo kuko Apolo yari umuyuda wabwirijwe yemera Kristo, ariko ntiyahabwa inyigisho zose uwizera akwiye guhabwa. Ngo Prisikira nakwira umugabo we, bamujyana iwabo mu rugo baramubwiriza. Abanariza ibyanditswe rero bavuga ko kuko ahantu hose uzasanga nibajya kuvuga Prisikira nakwira, buri gihe bahera kuri Prisikira. Bavuga ko muri iri torero Prisikira yari afitemo influence ikomeye, ku buryo nyine amaze kubwiriza umugabo w'agakizwa nawe akamwigisha ngo agasobanukirwa ibyanditswe, batangiye kujya bagendana, ariko Prisikira niwe mu by'ukuri wari uri mu muhamagaro mu bigaragara. Inkuru ya Prisikira rero yigisha Akwila, abasoma mushobora kuyisanga mu byakozwe n'intumwa 18 umurongo wa 24 kugera 26. Abandi bantu bakoze nanone umurimo w'ubuhanuzi ari abakobwa, ni abakobwa bane b'umugabo witwa Filipo. Iyo nkuru mwayisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 21 umurongo wa 8 kugera ku wa 9. Abo bakobwa ngo bagendaga bahanura, bari buzuye umwuka wera, bari abana b'uwo mugabo witwa Filipo. Filipo ni wa mugabo wahanuriye Pawulo amubwira ngo yafashe umushumara wizengurutsaho ngo nyiri uyu mushumi nagiye i Yerusalemu baramugirira nabi, nuko bari bumugiri. Rero abakobwa be nabo ngo bari abahanuzi kazi buzuye umwuka w'Imana, ntago batubwira amazina yabo. Iyo usomye nanone mu gitabo cy'Abaroma ho ndi buhasoma ariko Abaroma mu ntasho za Pawulo, muri izi ntasho za Pawulo atashyamo abantu 17 muri bo bari abagore. Muri izi ntasho zo mu Baroma ibice 6 ariko nda 16 ndasoma gusa umurongo wa 1 n'uwa 2 ubundi nze gusimbuka nsoreze ku wa 7. Pawulo atangira ashima umugore witwa Foibe akavuga ngo mbashimiye Foibe mushiki wacu, ari we wa mudiyakonikazi w'itorero ry'Ikenkiriye, ngo mumwakire kubw'umwami wacu nk'uko bikwiriye abera, kandi mumufashe mu byo azabashakaho byose, kuko nawe yafashije benshi barimo jye. Uyu mugore witwa Foibe yari agiye i Roma, akomotse mu itorero ry'Ikenkiriya, agiye gukorera umurimo i Roma. Hanyuma Pawulo arangije arabandikira abasaba ngo bamwakire, bamureka gukorera umurimo aho ngaho, kuko ari umudiyakonikazi w'Ikenkiriya kandi ushimwa. Ntabwo batubwira umurimo yari agiye gukora mu itorero ry'i Roma, ariko ni ikintu kijyanye n'umurimo w'Imana cyari kimujyanye, cyagombaga gutuma itorero ry'i Roma rimwakira. Tuzi ko abadiyakoni nibo bantu babaga bungirije abepiskopi bakoraga uwo murimo. Rero wari umurimo wagereranya n'ubundi ibyo bitanyoboza uyu munsi. Ngira ngo nko mu itorero nka ADPR haba harimo abadiyakoni, kandi baba bafite inshingano z'ubuyobozi n'ubundi. Ntibayoboye itorero ariko barayoboye ku rwego runaka. Bitavuze ko ndabizi ko benshi ntago bemera ko umugore yayobora itorero, njyewe nemera ko umwuka ari uyobora. Umwuka ni uyobora, uwo yashimye kuyoboreramo wese yabikora. Kuko tubonye nk'uyu mugore watangije itorero ry'Itwatira, none se yararitangije ntiyariyobora. Aba bagore bane nakubwiye uko ari bane, bose bari intumwa bagenda bashinga amatorero hirya no hino. Aba bagore ni abantu amateka yabo uyasomye urarira. Barafunzwe, barakubiswe, ariko bakomeza umurimo w'Imana. Ibyo uzi Pawulo yanyuragamo, aba bagore tekira we barana janaga, ibi byose babinyuranyemo, barafunganwe. Ndetse n'icyo gitabo cy'ibyakozwe na Tekira na Pawulo kirimo ibinkoni nyinshi bakubitanywe, bateparinye Tekira ngo nuko ari umugore. Nta hantu na hamwe itorero rya mbere ubona ko ryigeze riheza abagore mu murimo w'Imana. Uyu rero Foibe we yari umudiyakonikazi ugiye mu butumwa i Roma, ubutumwa bw'ijambo ry'Imana. Hanyuma ageze ku murongo wa 3 agarukamo Prisikira na Akwila ngo muntahirize, Prisikira na Akwila bakoranye nanjye muri Kristo. Iri jambo mu cyongereza baravuga ngo my fellow workers, abo duhuje umurimo.
niba Pawulo akwise fellow worker nuko mukora umurimo umwe umurimo w'intumwa aba bagore uyu mugore Prisikira n'umugabo we Akwila intumwa zose zabakiraga nk'intumwa ariko noneho tugeze ku murongo wa karindwi wizi ntasho tuhasanga undi mugore abantu benshi batazi kandi nawe amateka ye ni meza cyane ndabingingira kuzayakurikirana uyu mugore ku murongo wa karindwi baravuga ngo mu ntahirize Andironiko na Yuniya dusangiye ubwoko ndashaka gusoreza kuri uyu mugore witwa Yuniya Yuniya dusangiye ubwoko ngo bari babohanwe nanjye ari birangirire mu ntumwa none wahanga ha Pawulo afata umugore umwe akamuhamiriza ko yari intumwa kimwe nawe uyu Yuniya n'uyu mugabo witwa umurongo wa karindwi Andironiko na Yuniya bajyanye na Pawulo bagiye mu murimo w'Imana kuko bari intumwa zigenzi ze ngo bafunganwa nawe ariko ikigeretseho ngo bari birangirire mu ntumwa zose bari bazwa abantu babemera nk'intumwa zikiri zibirangirire muri bo harimo uyu mugore witwa Yuniya hari umugabo wanditse igitabo akita ngo Yuniya ngo Junior is not alone ngo Yuniya ntari wenyine arimo asobanura abagore bakoreye Imana nyuma y'intumwa na rwose muri biriya binyejana bya mbere ariko uyu munsi bakaba barazimijwe nta uza amateka yabo ugiye ku Mukristo usanzwe ukamubaza ngo Yuniya ninde nta wazi kandi Yuniya yabaye intumwa ngo yikirangirire mu ntumwa zose rero uyu munsi nimwumva abantu barwanya abagore ngo babaye intumwa icya mbere mpamya ko abantu batanumva intumwa icyaricyo iyo uvuze intumwa abantu bumva ari apotre washinze itorero ariko umurimo w'intumwa ni umurimo uteye ubwoba ku buryo nta muntu wawiyavantiramo atawuhamagawemo ntago aba bantu bajyaga mu murimo w'intumwa gushakamo icyubahiro cyangwa amaturo babaga bagiye gushakamo inkoni n'uburoko ariko niba bazabibonamo muri ubwo buroko hakavukamo abantu Yuniya n'umwe mu bantu ngo batangije ibwiriza butumwa mu buroko ni nayo mpamvu yahoraga afunzwe amwe mu mateka yazwi yahoraga afunzwe ngo yajyaga kubwiriza abaroko bagahita bamufungirayo ariko nawe yagendaga yasenze Imana ngo imufashe bamufunge kugira ngo atindane n'abo baroko abakuremo intumwa ntago rero bashakaga umuhamagaro kugira ngo biyongeze ahubwo bashakaga umuhamagaro kugira ngo rya jambo natangiriyeho rya Yohana Kristo akuzwe bo bamanurwe rwose nta muntu wakoreye Kristo mukuri no mu mwuka arimo yishakira icyubahiro ntibibaho kuko icyubahiro cye ntagazagihundi ya Kristo Imana igumugisha cyane hanyuma ugira ubutumwa ugenera abantu ushingiye kuri iki kintu yaba ku ruhande rw'itsina gabo no ku ruhande rw'itsina gore kugira ngo tugiye mu buzima busanzwe ibi ni ibintu bishobora kubaka umuryango cyangwa umugabo n'umugore ndetse n'abana buri wese amenye iki kintu akamenya inshingano ye n'undi akamenya inshingano ye bashobora kubihuza bikuzuzanya ugasanga urugo rumeze neza kandi nta upfobeje undi nta n'ukandamije undi ikindi mu itorero naryo byatuma umurimo w'Imana ukorwa neza kandi hatabayeho irobanura ndetse n'ijonjo yo kuvuga ngo aba nibo bemerewe gukorera Imana abangaba hari ibyo bagomba kugarukiraho hari limite bagarukira ahangaha gira ubutumwa bagenera hanyuma dusoze ubutumwa nagenera abantu ni ubutumwa buvuga ngo Kristo yapfiriye bose atitaye kutuvangura ntiyigeze adupfira nkabagenera ubutumwa buvuga ngo kuri Pentecote umwuka amanuka uko ururimi rwamanukiye kuri Petero niko rwamanukiye kuri Suzana wari kumwe nabo urwamanukiye kuri Filipo niko ntago umwuka wera yaje mu bagabo mu buryo bumwe mbuze mu bagore mu buryo bumwe wabajeho bose kimwe ari nako waje no kwa Koruneliyo bibera igihamya Petero yuko yari umwuka wera ubutumwa nifuza kubagenera ndabusoma mu gitabo kibyakozwe n'intumwa ibice 10 niho ndi busoreze
cyangwa ndongeraho n'ikindi cyanditswe kimwe mpite nsoza ni ugusoma gusa ibyakozwe n'intumwa ibice 10 ndasoma umurongo wa 33 n'uwa 34 bibiliya iravuze ngo Petero aterura amagambo ati n'ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera nta kindi kintu ireberaho uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera ndasoreza ku magambo ari mu gitabo cy'Abagalatiya ibice byaho bitatu ndahera ku murongo wa 26 haravuze ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera ntabwo mubiheshwa nuko muri abagabo cyangwa abagore mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu kuko mwese ababatirijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki ntihakiriho imbata cyangwa umudendezo ntihakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu ubwo muri aba Kristo muri urubyaro rwa Abrahamo muri nabaragwa nkuko byasezeranijwe ubutumwa nifuza kubaha ngendeye kuri aya magambo ndagira ngo nujya gupfobya umugore cyangwa se nawe ubwawe kwipfobya nk'umugore ujye wibuka inkomoko yiri pfobya abagore bakorewe ubuzima bwose yuko ari urwangano Imana yashyize hagati y'inzoka n'umugore ese wa mugabo we urifuza koko gukorerwamo n'umwuka washyizwe w'urwangano rwashyizwe hagati y'inzoka n'umugore wa mugore wese urifuza ko uwo mwuka kudomina oya rwose Kristo yatubaturiye kugira ngo tube urubyaro rwa Abrahamu tube umubiri umwe twemerane niko Bibiliya itubwira dukundane kandi twubahane Imana iduhane umugisha Alice turagushimiye cyane hanyuma mwadufasha gusenga ya murakoze cyane reka dusenge Imana dushimira umuntu wese wakurikiye ubu butumwa Imana ikomeze kuduhana umugisha turagushimiye mwami yuko ijambo ryawe ritarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose bakubaha bagakora ibyo gukiranuka urabemera kandi abo wemera mwami ubahamirisha umwuka wawe wera nk'ikimenyetso kugira ngo abazababona bose bazabarokonese nk'abantu wemeye nabo babakire data ndakwinginze data uze mu itorero wongere ukoremo umurimo mwami wanjye abantu bemerane kandi bakundane mwami Imana imitima yacu yigishe kugandukira Kristo no gukuza Kristo twebwe tukagabanuka twaba bagabo twaba bagore mu ngo zacu duharanire ku iteka Kristo ahora ari hejuru ni mu izina ry'umwami Yesu Kristo amen reka tugushimire Karayisi Imana bw'umugisha cyane kubwo umwanya wawe duhaye utangiza impuguro ndetse n'inyigisho zitandukanye ku bantu kugira ngo babashe kubaka umuryango mwiza uzira inenge umuryango wa Gikristo ndetse no hanze ku miryango idakijijwe nibwira ko ubutumwa burakora ku mpande zose hanyuma rero reka dushimire abandi mwese mwari mudukurikiye namwe Imana ibahe umugisha kandi mudufashe gusharinga ubutumwa bwiza ukomeze kugera ku bantu turushaho kwiga no kumenya agakiza kagomba kugendana n'ubuzima bwiza mu ruhande rw'umubiri kuko umubiri utameze neza agakiza gukizwa byatugora mugabo atabana n'umugore we neza gukizwa byagorana mugabo n'umugore badakijijwe batabanye neza kugira ngo bakire Yesu nabyo biragorana ariko iyo babanye neza bumva Yesu vuba ariko iyo bahondagurana bwo akenshi bikunda kugorana ya murakoze cyane rero dukomeje kwifuriza ibihe byiza ikiganiro nakagaruka shalom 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 Uzima mbisi